twongere tubasuhuze bakunzi ba channel yacu by'umwihariko bakunzi b'ibikorwa byacu cyangwa se video tuba twabateguriye iki gitondo. Kandi nanone reka twongere tugaruke tubane namwe, ariko mbere yuko tukubwira icyo tugiye kuza tukubwiraho uyu munsi, niba utari wakora subscribe, share, comment kuri video zashize cyangwa se zabanje, aka ni ko kanya kugira ngo ubikore tujye dukomeza tubane. Urakoze wowe ubyumvishe kandi ukabona bikoze, reka dukomeze n'ikiganiro cyacu cy'umunsi cyangwa se n'icyo twaguteguriye. Uyu munsi rero ku meza yacu hariho indwara ya kanseri. Indwara ya kanseri niyo tugiye kuza tukubwira ibimenyetso bishobora kukwereka yuko ufite ibyago byinshi cyangwa se ibyago biri hejuru byo kuba warwara ubu burwayi. Kanseri rero ni indwara mbi cyane ishobora kwibasira kimwe mu bice by'umubiri bikaba byatuma cyangirika, ndetse rimwe na rimwe igishobora no gutuma n'ibindi bice bicyegereye cyangwa se n'ibindi bice bihana bikoranaho cyangwa se byungikanyije bishobora kugira ibibazo. Bimwe mu bimenyetso rero bishobora kukwereka yuko ugiye kurwara indwara ya kanseri aribyo tugiye kukubwira ni ibi bikurikira. Kanseri nk'uko dukomeje kubikubwira, ushobora kuba utari uyizi cyane cyangwa se utari uzi ibintu byinshi bishobora gutuma ugira ibyago byinshi byo kuba wayandura, ariko nibyo tugiye kuza tukubwira. Ikimenyetso cya mbere rero gishobora kukwereka yuko ushobora kuba ugiye guhura n'iki kibazo cy'uburwayi ni ukugira ububabare bukabije ahantu runaka mu mubiri. Iki ni kimwe mu bimenyetso birindwi tugiye kukubwira bishobora kuba byakwereka yuko ugiye kurwara kanseri. Ikimenyetso cya kabiri gishobora kukwereka yuko ufite ibyago byo hejuru byo kuba wakwandura cyangwa se warwara iyi ndwara ni ukurwara ibisebe bidakira. Ibisebe nabyo bishobora kuba byaba kimwe mu ntandaro yo kurwara ubu burwayi bwa kanseri. Ibi bisebe bidakira nibyo bishobora kuguteza ikibazo rimwe na rimwe cyakuviramo iyi ndwara ya kanseri. Ikibazo cya gatatu cyangwa se ikimenyetso cya gatatu gishobora kukwereka yuko ushobora kuba ugiye kurwara ubu burwayi bwa kanseri ni ukubura apeti cyangwa se kubura ubushake bwo gufungura cyangwa se gufata amafunguro. Iki nacyo ni ikimenyetso cya gatatu gishobora kukwereka ko ugiye kurwara ikibazo ugiye kurwara ubu burwayi bwa kanseri. Mumbabarire. Ikimenyetso cya kane ni ukugira ibibazo byo kwihagarika. Kugira ibibazo mu kwihagarika nabyo bishobora kuba byaba kimwe mu bimenyetso bikwereka yuko ugiye kurwara ubu burwayi. Ikimenyetso cya gatanu ni inkorora idakira. Inkorora idakira nayo ishobora kukwereka yuko ufite ibyago byinshi byo kuba warwara kanseri.
ikimenyetso cya karindwi aricyo cya nyuma muri zirindwi twari twabateguriye ni uguhinduka kw'ijwi. Guhinduka kw'ijwi nabyo bishobora kuba byaba kimwe mu bimenyetso bikwereka yuko ugiye kurwara ubu burwayi bwa kanseri. Murakoze rero gukurikira ibi bintu birindwi, ariko mbere yuko dusoza reka tubagarukire muri makeya icyo tubagarukire muri rusange ku cyo twari twabateguriye. Kanseri cyangwa se kansa mu ndimi z'amahanga ubu ngubu izwi ku izina ry'ikinyejana. Ni indwara ikomeye cyane kandi izahaza abantu batari bakeya. Iterwa na none no kwiyongera kudasanzwe k'uturemangingo twa kanseri tuba mu mubiri. Nubwo ushobora kudahita umenya ko uburwaye, ariko hari ibimenyetso bishobora kukubwira yuko waba ugiye kurwara kanseri, ari byo twakubwiye mbere cyangwa se haruguru. Nk'uko tubikesha ubushakashatsi bwakozwe n'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS cyangwa se WHO, World Health Organization mu magambo arambuye, kanseri ni imwe mu ndwara zihitana abantu benshi ku isi. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri ahabaruwe miliyoni zigera kuri 8.2 z'abantu ku isi bapfuye bazize kanseri zitandukanye. Kanseri ifata ibice bitandukanye by'umubiri nk'uko twabikubwiye hejuru. Igice kibasiwe na kanseri kirangirika cyane ku buryo gishobora no kototera n'ibindi bice bicyegereye, nabyo bikaba byagirwaho ingaruka. Urugero rwa kanseri dushobora kukubwira, wenda dushobora kukubwira kanseri ya prostate ikunze kwibasira abagabo. Hari kanseri y'ibihaha, kanseri y'igifu, kanseri y'uruhu, kanseri y'amara, kanseri y'inkondo y'umura ikunze kwibasira igitsina gore, na kanseri y'amagufa, ndetse n'izindi nyinshi tutabashije kurondora. Nk'uko twabikubwiye rero, ikimenyetso cya mbere gishobora kukubwira yuko ugiye kurwara ubu burwayi ni kugira ububabare bukabije ahantu runaka mu mubiri. Ubusanzwe umubiri ufata uturemangingo twa kanseri nk'udukoko kwangiza umubiri. Niyo mpamvu iyo utwo turemangingo twa kanseri twiyongereye, urwungano rushinzwe kurinda umubiri rurakanguka, rukohereza abasirikare kuri cya gice ndetse n'amaraso akahagera ari menshi, bityo rero bigatera ha hantu ububabare ndetse n'ibara rigahinduka kubera amaraso aba yahagiye. Muri make twabigereranya nk'aho haba hari kubera imirwano. Igihe rero ubonye impinduka zidasanzwe, ni byiza kugana muganga kugira ngo akugire inama cyangwa se bagusuzume bamenye niba ufite cyangwa se ugiye kurwara ubu burwayi bwa kanseri. Nk'uko twabikubwiye na none ku kimenyetso cya kabiri gishobora kukwereka yuko ugiye kurwara cyangwa se ufite ibyago byo hejuru byo guhura n'igikorwa cya kanseri, hari ukurwara ibisebe ntibikire.
nubona ukomeretse byaba byoroheje cyangwa bikomeye ariko ukabona igisebe kimaze igihe kinini nta gukira kandi waranyoye imiti byinshi ishoboka ugomba kugira amakenga kuko bishobora kuzavamo na kanseri. Ni ngombwa kandi kugira isuku iyo wakomeretse kugira ngo za mikorobe zitinjira mu mubiri zikakwangiza bikomeye. Nanone rero twakwibutsa ko mu gihe wakomeretse ni byiza kujya kwa muganga hakiri kare kuko bikugabanyiriza kuba wagira ubu burwayi cyangwa kuba wafatwa n'ubu burwayi bwa kanseri bikuruwe na cya gikomere cyangwa se no gukomereka. Ikimenyetso cya gatatu nk'uko twabigarutseho ni ukubura ubushake bwo kurya cyangwa se loss of appetite mu ndimi z'amahanga. Kugabanyuka k'ubushake bwo kurya bishobora guterwa n'impamvu nyinshi harimo na kanseri. Iyo kanseri itangiye kukugeza amajanja utangira kumva ibyo kurya utabishaka, ubushake bukagabanyuka. Ibyo biterwa n'uko kanseri ihindura imikorere y'umubiri cyangwa se ibyo twakwita nka metabolic change. Ibi rero bikaba byatuma ubura ubushake bwo gufata amafunguro, bikaba byaba kimwe mu bimenyetso bishobora kukwereka yuko ugiye guhura n'ubu burwayi bwa kanseri. Ikimenyetso cya gatatu ni ukugira ibibazo byo kwihagarika cyangwa se mu kwihagarika. Iki na cyo gishobora kuba cyaba kimwe mu bimenyetso byakwereka yuko ugiye guhura n'ubu burwayi cyangwa se ugiye kurwara kanseri. Kugira ibibazo mu kwihagarika bishobora guterwa na kanseri y'uruhago cyangwa se iya prostate by'umwihariko. Mu bishobora kuranga izi kanseri twavugamo nko kubabara igihe wihagarika, guhindura ibara kw'inkari, kwihagarika inkari zivanze n'amaraso. Iki nacyo gishobora kukwereka yuko ufite kanseri imwe muri izi ya prostate cyangwa se kanseri y'uruhago. Ikindi twakubwira ni ukujya kwihagarika inshuro nyinshi cyane irembo n'amakenga kuko ushobora kuba ufite ubu burwayi. Ikindi twakubwira ni ukuva amaraso mu buryo budasanzwe, nacyo gishobora kuba cyaba ikibazo. Nko ku bagore cyangwa se abakobwa kuva amaraso mu myanya ndangagitsina kandi batari mu mihango ntibigomba kubifata nk'ibyoroshye kuko icyo ni kimwe mu bimenyetso bya kanseri y'inkondo y'umura. Ni ukuvuga ngo niba uri umudamu cyangwa se uri umukobwa ukaba ushobora kuba wagira kino kibazo cyo kuva amaraso mu myanya ndangagitsina cyangwa se imyanya y'ibanga, bishobora kuba byakwereka yuko cyangwa se byaba kimwe mu bimenyetso bikwereka yuko ufite iyi kanseri y'inkondo y'umura. Kuva amaraso nanone mu mabere
nabyo bishobora kuba ikimenyetso cya kanseri y'amabere ku bakobwa cyangwa se ku gitsina gore. Ikimenyetso cya gatandatu twari twakubwiye yuko ushobora kuba ufite ikibazo cyo gukorora bitarangira cyangwa se bidakira. Akenshi inkorora ikunze gukurikirana no kurwara ibicurane, ariko iyo ubona inkorora ikomeye cyane kandi ukabona imaze igihe kinini, jya ugira amakenga kuko ishobora kuba ikimenyetso cya kanseri y'ibihaha cyangwa se iy'umuhogo. Bityo rero niba ufite iki kibazo cyangwa se niba ushobora kuba warabonye cyangwa se ubona ukuntu uwo mubana cyangwa se uwo mukorana afite iki kibazo cy'inkorora idakira, ushobora kumubwira akitabaza akajya kwa muganga cyangwa se akagana ikigo nderabuzima kimwegereye bakamusuzuma kuko ashobora kuba afite ikibazo cya kanseri. Guhinduka akwijwi nabyo ni bimwe mu bishobora kukwereka yuko ushobora kuba ufite ubu burwayi cyangwa se ugiye kubugira. Ushobora kurwara inkorora ugasarara ndetse n'ijwi rigahinduka, ariko hari igihe ijwi rihinduka kandi nta mpamvu, ndetse ukabona bimaze igihe kinini nta gukira. Uzagira amakenga kuko iki gishobora kuba ikimenyetso cya kanseri y'agace ko mu muhogo bita larynx. Aka gace rero iyo kafashwe na kanseri, nabyo bishobora kuba byaba kimwe mu ntandaro yo guhinduka akwijwi. Ibimenyetso bya kanseri ni byinshi cyane kandi biratandukanye bitewe n'igice kanseri yibasiye. Ni ngombwa rero kugira amakenga iyo ubonye impinduka zidasanzwe mu mubiri wawe, ndetse ukihutira kugana muganga kuko ni we wenyine wamenya impamvu y'izo mpinduka zabaye ku mubiri wawe. Murakoze rero kuba mwakurikiye iki kiganiro twari twabateguriye uyu munsi. Ni nahangaha tugishoreje rero murakoze kuba mwahisemo kubana natwe. Mukomeze kugira ibihe byiza n'ubutaha mu bindi biganiro.